Mama, ko mfite ibyiyumviro by'undi, kubo yaba ari we mama. Shahu rero, sister wanjye, sinkubeshye. Noneho ikindi, dore ko ibintu byose tubiganira, tukiganirira. Nkumbuye Joyce, shahu. Ariko se? Joyce rwose. Ariko reka mubwire, sisi. Sinzi impamvu nkunda kariya kana cyane. Ahubwo se ugakunda kundusha? Karaza iminsi yo kukahamaze nkumva nanone kakojya kakagoma. Ibaze yuko hariho n'igihe njya kukorosa nijoro, ntabwo nyine twararana kubera nyine, ariko mba numva nakaryama iruhande, nkumva nagafubika, nkakorosa, nkagasasira bundi buke, kwa kundi kaba karyamye kateragura intuza, kari muri siporo. Dore ko karyamana nabi. Nkumva nararara ko nkavuga ndi se umugabo naza agasanga nararanye n'uyu mwana turyamye. Nuko nyine nkabivamo nyine gutya, ariko uriya mwana ndamukunda. Kumbi twarahuje nawe nuko. Yewe, reka mubwire, uriya mwana afite igikundiro, arakunditse muri uru rugo pe. Ndagakunda. Noneho jyewe iyo kamaze nk'iminsi kataza hano, numva nkakumbuye, numva nagenda nkakiba mama wako. Ese undi wajya umusaba mama we? Ego. Mama si isanzwe. Uwakwereka mama we ukuntu amukunda, urabibara, urabizi, mama we aramukunda, ndavuga. Ese kurya atamudabyuha n'iminsi 3 ngo azayimare? Abambwira ati: "Umwana wanjye rwose ntabwo namuguha ngo umarane igihe kinini." Ati: "Nubwo agukunda, nawe umukunda." Ateka reka rwose jwe. Ariko noneho hagati aho ngaho, sinzi impamvu noneho ibintu byose nkora nabyo karabyikora, ibyo nkoze kakabyikora. Ahubwo karabura no kuzambara amabubu yanjye, amabubu nayo kakayakubitamo. Kazajya kaza ukagasiga mu nzu, mu cyumba cyawe, uzajya usanga kavuye mu kabati kabyambaye da. Ahubwo reka, hari ibintu buriya njya ndeba rero, simbizi, ariko niba ari ukwikururaho nikira, ngewe buriya njya nibaza, sibyo nyine sisi, njyewe nibaza ukuntu Fabiola, urareba ni igikara, sibyo, n'umugabo we, umwana we ka Joyce ugasanga ni inzobe. Navuga se nawe kwa sekuru wenda yakurikije igisekuru, no muri kwa nyirarume, ibyo byose bikancanga, nkavuga ni noneho ni ibiki? Uriya mwana kuki adasa n'ababyeyi be? Hano yanjye mva nanjye njya mbireba narumiwe. Ariko buriya wasanga wenda asa na nyirakuru wo kwa nyirakuruza, cyangwa se Ego, wenda na nawe uzanye nyirakuru wo kwa ibisekuru rwose. Wenda se Rwose uragira ngo kwa nyirakuru uzaza. Uze reka mubwire si. Uzi ko hari igihe ubyara umwana akaza adasa nawe, akaza adasa n'umugabo wawe, akaza asa nka nyirakuru cyangwa nka nyirakuruza? Ariko ntabura ugutwi cyangwa izuru cyangwa umunwa cyangwa ikirenge bisa n'abo babyeyi. Mbese uwo mwana waramutegereje n'ibirenge, nta kirenge Rwose asa. nta na kimwe basa rwose. Ariko hagati aho ngaho twari turi kwiganirira ibigendanye n'ukuntu uriya mwana twapangaga uburyo ki wenda yaza akamara icyumweru. Shaho buriya Fabiola afite umugabo ari inaha. Umwana mwiza. Nguki mwana mwiza! Uzi ko buriya ntashobora gukandagira mu rugo rwe ahari? Ibyo uvuga se ni ukuri? Ahaha. Buriya ibintu Mbese byose yanga abantu? Njyewe simbizi niba ari njyewe adashaka, simbizi. Ariko njya kubona nkabona, mbere nagiye kujyayo nkabona ari kundeba ikijisho, akana kakababara kagasigara karira, nanga kugatera agahinda. Ndavuga byibuze mama we ajya kohereza kansure, ariko urugo rwabo rwose kirikirikiri. Umwana aza ku mayeri yanjye na Fabiola buriya gusa. None se kamubwira se, ubundi ko ibyo bintu bijya bigirwa n'abagore, ubwo umugabo ntiyaba afite ikibazo? Reka ariko njyewe nzajye uzandabura naba ahari, nzajye ndebe ko abantu bose ari gutyo. Hanyuma umuntu yanze mwene nyoko, hanyuma harya wowe uzagukunda urugi? Njye se aranzi? Ego ko niba kuri murumuna wa Kariza. Hehe. Yewe, have utazagira rwose. Reka reka reka, iyo amazi akubwiye ngo unyiyuhagire, uyabwira ko nta mbyiro ufite. Barekera urugo rwabo, umwana udukunda arimo azajya aza aha ngaha, ariko mwene mama ruriya rugo uzarugendere gake. Ese undi mugabo wakora ataha cyangwa? Simbazi, simba nyine no kumenya amakuru ya uriya mugabo, kubera ko ntadukunda muri make. Ntuzi ngo numva niba ateye gutyo. Azaca kuri Fabiola, azaca Fabiola ku nshuti ze, kandi ko ibyo bintu atari byiza. Ntabwo Ndabizi kuri best bizakunda. friend wa Fabiola, ari inshuti yawe, do waba umeze gutya. Ariko se natamukundira inshuti, ubwo ngubwo urumva ibyo bintu bizakomeza kubaho? None nabigira kera ku mugaragaro agasenya, ahubwo ibyiza ibintu byacu byaguma mu ibanga, mwana akadusura na Fabiola, kandi akagira urugo rutekanye. Aha ni hatari, ibintu by'iki gihe byose byarahindutse. Sisi jya ntabwo wambwira ngo umuntu atatya ngo mbitindeho, ibintu byarahindutse. Buriya kubaho muri ino si, kubaho muri kino gihe ni imibare. Pe. Shaho rero karumuna kanjye, bazi bisi noneho nsigaye mbyuka mfite imbeho ya cyane, hashishira nkumva rwose noneho wakwereka njya kuruka buri gitondo. Sisi imbeho noneho n'ubushyuhe buri muri Kigali, uzi ubushyuhe buhari, uzi ko agenda ntiyoroshe. Na n'iyi saha wumve ko ubu ngubu ntangiye gushishira, kandi noneho nagiye kwivuza bino mu by'abanyabuzima, hari umuntu w'inshuti yanjye twahuye, ahita ampereza ka test ngo ndebe, nsanga shwi nta malariya mfite, ariko Cyangwa se ni ibiki se ko ndeba wowe? Cyangwa se hoba warasamye? Ariko shawe. Ni ukuri, none se reka nkubwire, niba ufite imbeho ukaburuka, sibyo, ukaba waragiye ku bajyanama Uwakwereka bakakuvura noneho malariya. ukuntu nakundaga ubugari, narabwanze burundu burundu, n'ubu ngubu kugira ngo bongere bumve. Nyamara wasanga tugiye kwakira umumarayika. Nawe rero. Ni ukuri, wasanga hari undi mumarayika tugiye kwakira. Ubwo se byaba? Byaba cyane. Ese si ko wihebye cyane, byaba pe. Ariko ubwo bibaye. Ye baba we, niba narara muri plafond, niba narara nzenguruka Kigali Ibaze. yose, ntabwo mbi. Ngaho rero uraye muri plafond, ubwo njye ni hehe? We ni mu bice. Ni mu bicu. Nakwishimana, niba hari ikintu cyanshimisha si nicyo ngicyo. Wakwereka none umva nta hantu heza amapera ahubwo. Mana Ariko nyagasani. atagira amapera ntayarya koko. Sisi. Najya mu giti. Sisi, ahubwo tujye kwa muganga, tujye kwa muganga, ibyo bintu urimo kumbwira, hanyuma amapera. Reka nze nzamuke kwa wa mugabo duturanye hariya ruguru, mo imbere hari bafitemo. Gusa n'atarashya neza. Yego, ndayakuzanira, amwe aba afite umutobe uryoshye nyine, atarashya neza cyane, umva. Buriya nicyo kintu ngukundira rero. Sindaje njye kuyakuzanira, kumara ndumva mfite ubwuzu bwinshi, ibyo bintu bishobora Ariko kuba. si wowe kubyina mbere y'umuziki? Si reka nkubwire, reka mbyine mbere y'umuziki, naba ngize amahirwe, agahinda ugira, kwiheba ugira, byaba birangiye, uriya mwana byibura yaba akuvuye mu mutwe, kuko nta kintu na kimwe ukora ngo ubone ko kigenda neza. Nabo biba bitangiye kuwufata. Ntuzanire akabase. Oya, oya, reka ndijyana ntacyo. Ngaho jya hariya muri lavabo. Reka ngende kabisa. Nyamara wasanga atwite, Mana nakwishima, wasanga mukuru wanjye atwite, wenda ntabwo yazongera kugira agahinda nk'ako ahoraho. Mana ndagushima, icyubahiro ni icyawe, icyubahiro ni icyawe papa. Si urumva umeze ute? Mba numva bigize. Bose nirukanka njye kukuzanira aya mapera, njye kugusaba aya mapera. Sha birakwiye pe, ariko se amapera se, ahubwo se nta n'umwembe wenda? Ka. Umwembe wenda mubisi, turajyanirana, kuko ntabwo wambonera impaza pe, ntabwo ushobora kumbonera impaza, sinkubeshye pe. Sinkubeshye. Ngo ntware iki igifuka? Ni agafuka, umufuka munini niwo uri buzane. Noneho uvuye ku mapera urashaka imyenda? Oya, byose urabizanana. Ngaho tugende. Sibyo? Reka tujyane, nibyo. Tugende, ariko turavayo uhita ujya kwa muganga, sibyo? Koko. Bitekerezeho, ni ukuri sisi, ujye kwa muganga, nyamara wasanga utwite. Ibaza ikintu cyagukuye ku bugari n'ukuntu wakundaga ubugari, none ukaba uri gushaka amapera mabisi n'imyembe mibisi. Ntacyo, byose turabikora, turajyayo. Ariko tubihishe umuchéri wanjye, tumuhishe uruvuge, dore ko ukunda kuvuga. Ako sisi. Ubucecetse, tubanze tugende turebe niba ari byo cyangwa niba Jyewe nibyo, ndabyizeye ko ari. Ngiye mucece kubigira Umwana azamenye ngo nyuma. Bimubwire usibwo urumva ibyo bintu nabibwira bofo? Ngaho. Kare kare kare, hari ibyo navuga, hari n'ibyo ntavuga, shwi. Ibyago n'abagabo rero sinyabyivangamo. Reka mbe nduhutseho gakeya, ariko si ubwo naba mvuye hariya hantu kuko nkongera tukagenda. Ngo basi reka jyewe ngende. Oya. Umwana Ntabwo wacu arimo usiga arashaka. utago yanabugeza n'umwana we. N'amapera urimo uramwicisha inzara. Mwihorere. Kandi Byibura. twashyize mu nda umaze kuturuka. Sisi ware. Uzisere. Basi uryamire hano, ngwino uryame cyangwa uryamire muri iyo ntebe nini, sibyo? Sibyo? Wa mwembe nawe uriye. Reka jyewe n'ubundi ufite intege nke, reka jyewe ngende nirukanka mbizane, sibyo? Noneho nanabigutegurire, mushyire ku gasahani nkuzanire urye, wowe uba wiryamiye, sibyo? Yego. Ngaho uryama muri Genda banza uzanire ka gatenge, ntacyo. Okay, sawa. Cyangwa nako bukaretse. Sisi nawe rero urimo urangora. Aho iyi ndaza ndyame mu buriri. Okay. Jya kuzana ya myembe. Reka ngende. Yego. Iminota 2 ndaba. Sawa, banguke. Sawa. Ariko ntabwo wari ukwiye kubabara bigeze aha ngaha. Ni gute se nababara? Amarira yanjye ntabwo yaranakamye kubera ko ntabwo buri gihe najya mpora mera gutya, ubuzima bwanjye ngo mbore butambukamo gutyo ngo bishoboke. Buri gihe tujuru njyewe Kariza. Aho byo birababaje, dushobora kumara imyaka ingana gutya. Ahubwo noneho n'ikibazo, nta n'ikintu twabuze tugaburira abana twabyara. Njyewe ntabwo mbyumva, buri gihe kuba isaha mbura, abandi badamu bose bafite abana bakambwira ko umwana wanjye yapfuye, kandi noneho njyewe nanjye mfite ubushobozi bwo kwirerera umwana. Birambabaza cyane pe, kandi wowe buri gihe mbabona nta n'ikintu bikubwiye habe na mba. Ese ntabwo nguhagije? Ese uzaba umugabo wanjye ube n'umwana wanjye wowe? Ugomba kunyakira nk'umugabo wawe. Uzakora ikintu kimwe, ntabwo uzakora bibiri. Ntabwo ushobora kuzaba umugabo wanjye ngo nurangize umwana wanjye. Dukeneye umwana chéri, bimenye kandi unabimenye neza. Kuhebye hakiri kare se? Ntiheba se, ntiheba. Kare. Ntiheba, abandi bose bandusha iki se? Ariko njyewe buri gihe imyaka tumaranye ntuyizi. Ntabwo nkunda. Niba ngukunda ndagukunda, ariko byibura habonetse byura n'icyerekana ko urukundo rwacu rufite icyo rwatanze, nabyo byagira icyo bifasha. Nizera rero. Ntabwo kukwizera ntabwo byoroshye chéri, ntabwo byoroshye. Ariko chéri, uribuka ko tukibana wasezeranyije ko tuzabyarana abana benshi, none nta n'uwa kirazira turabona. Ubwo urumva ubuzima bwacu buhagaze kuki? Nanone ndashaka kuguturisha kugira ngo ntiwihebe, kandi ari ifite icyizere yuko uzabyara kandi ukabyara benshi koko, ukaba ku nyogokuruza w'amahanga. Ibyo ndabireba buri gihe nkabibura pe, nkabibura neza neza, nkabibura burundu burundu. Ariko reka twizere Imana, hari ikizakora. Iyo mu ijuru niyo izagira ikibikora, ariko njye ndananiwe chéri, sinkubeshye pe, Sinkubeshye, hariho n'igihe ngenda ngasenga, n'amasengesho narayakoze, ariko byaranze. Tuza rero, ntuzongere gusubira mu byumba by'amasengesho. Wowe tuza, utegereze Imana, kandi mu gihe gikwiriye izabikora. Na Hana yabonye urubyaro ashaje. Ntabwo nshobora kubyumva ibyo bintu. Noneho ibyo bintu mbwira nibyo no mu nsengero bambwira, nkagenda hano, cyangwa chéri baraturoze wenda umwe muri twe. Ngo hari ukuntu baroga abantu. Kare. Karame. No. Wambaye hafi mu bintu byose, ariko aho ndananiwe, ndatsinzwe pe. Izi ni ingaruka z'icyaha. Ingaruka z'icyaha. No, ariko ngira ngo iki ni igihano, si gusa. Ingaruka z'icyaha, chéri? Twakoze irihe kosa se? Twakoze irihe kosa? Oya, nta kibazo, ntaryo. Bakomeze twizere Imana izakora imirimo yayo, kuko n'ibyaha byaba biriho nta na kimwe kitababarirwa. Yego, turi abanyabyaha, ariko se noneho ni abasinzi, ni abaki bose babyara se bakabyara n'abana benshi batari bunabone banabajugunya. Iyo yaduhaye ubushobozi, avuga ngo niba yabasha kuduha ibyo turya, ni gute itazaha inda zacu umugisha tukabyara? Ibasha gutanga ibyo ngibyo n'ibyo yabikora. Ntabwo mbyumva ngenda. Humura rero, humura, humura, tuzabyara, sibyo? Koko? Yego, ntabwo ibihe bizahora ari bibi. Ngaho reka tutegereze, turindire nyine nk'uko urimo kubimbwira nyine. Ukaba warambaye hafi mu bintu byose, byose bizakunda, ubwo ngubwo niko mbyizeye nanjye. Kandi urakoze. Ngakomera. Ibintu byiza, mbega ibintu byiza! Cyakoze reka nkubwire, ubanza urakuza umutwe. Reka nkubwire, njye ntabwo njya ncika intege, kandi reka nkubwire ikintu nizera kiruta ibindi byose kuri iyi si. Ive ni si navuga gute, mama wacu niwe muntu navuga ngo niwe muntu nyine ugira agaciro gakomeye muri iyi si kuruta undi muntu uwo ari we wese. Njye nizera Imana kuruta ibindi bintu byose. Sha, warayizeye pe. Sha, reka nkubwire, uzamuterura gute? Baba we, ahubwo uzamwoza gute, uzamuterura gute? Wasize gukarabya impinja, ariko ye. Uyu mwana aje akenewe kandi aziye mu gihe. Nabaga nanifite n'irungu, byongeye kubona n'umuntu uzajya unyuze iryo rungu. Ubu ndi kwibaza buryo ki rero. Reka nkubwire, tuvuge ibindi tubisubire, sister wanjye, tuvuge ibindi tubisubire. Hari ibintu twigeze kuganiraho, umbwira ko wenda uriya mwana wanjye wenda yaba akiriho, waba ameze gute. Okay, ibyo tube tubyigijeyo. Ninzajya kubyara tuzabe turi kumwe. Humura sisi, reka nkubwire, nzaba ndi ku muryango, kandi ikindi tuzabyarira, tuzasaba ubyare muri VIP, ubyarira ahantu ha wenyine. Ntabyo kuvuga ngo murabyarira ngo muri rusange, ibintu byo kongera kutunyanganya. Sinzi niba baratunyanganya. Nawe warabikomfurimye ko batunyanganya. Sinzi impamvu, reka nkubwire, sinzi impamvu, kandi reka nkubwire nk'uko babivuze babyemera nk'umuntu uragura. Kubera yuko ikintu numva kitari cyo muri jyewe nyine kiba kitari cyo, niyo numva ikintu ari cyo nyine kiba ari cyo. Sinakubwiraga ngo ujye kwipimisha, ukavuga ngo ubwo se ngo natwitanga imyaka ngo ibiki Ceceka sha. n'ibiki, ngo igihe Ehe, giciyeho. Icyo ni icya mbere rero ngusabye. Ahubwo uretse Icya kabiri kindi. Uretse. Ngaho mbwira. Ahubwo hari ikintu nshaka kukubaza. Waba warabibwiye bofu yuko utwite? Nta rwose. Reka, si ni inkuru nziza Hari ukuntu narwaye. story nawe zigira ukuntu ambofe. Nzamubwira, ariko uribuka ko nawe utagomba kumubwira. Humura, jya warabizi Sibyo? ko nanamutinye najya mwisanzura ku buryo Yego. namuganiriza ibyo bintu. Yego, rero ikintu ushaka gukora buriya, ndashaka kumukorera icyo bita surprise, ku buryo nyine nawe urabyumva, sibyo? Natwe gupfa kumubwira aka kanya, sibyo? Ariko ni ukuzamukorera surprise ku buryo nawe ubwe azatangara nk'uko natwe twatangaye, sibyo? Noneho azaguheka ku nda, azaguheka. Wowe nuko bihagaze ubwo. Azaguheka he? Ahubwo dufate harya nta mubyeyi twita umwe tuve huje. Ntabwo mbizi ibyo bintu, waba unjyanye kure. Aya, ibintu byose nzajya kubaza muganga nyine, nzajya kubaza muganga. Uzabaze muganga. Ibintu We byose. wenyine umwana wacu tuzagira ikibazo. Ibyo kurya, Ahubwo ibyo kunywa, ibyo siporo nari ngomba kukubwira. gukora byose. Ibyo nari ngiye kukubwira sisi, Mana yanjye, Mana. Gahunda ni porogaramu. Icyubahiro, Mana, ndagushimye, icyuho kibi cyawe. Ubu uri kwitegura kuba tante. Ntabwo uzi ibintu nishimiye sisi. Byibura Imana ikuvanye mu gahinda wari umaranye igihe. Uzi ko nubwo wishimaga, ariko wishimaga iminota mike cyane, nabwo ukavuga ari uko turi kumwe. Imana ishimwe kandi isingizwe iteka. Imana ishimwe yo kabyara iyo Pe, pe, nyine pe, pe, pe. irindi sezerano ryayo mva rigasohora. Yarakoze, ubwo icyo dusezeranye nicyo, nta kindi tuzaturi kumwe. Humura. Kandi ikintu cyose uzajya wumva ushaka, ubu nta kintu wemerewe kongera kuvuga ngo umva, nubwo telefone yawe yaba iri hano, Uzajya ntabwo uyimereza. Ujye umbwira ati mpereze. Nawe Rero rero. wumva ukeneye, ubu ugiye kuba nyine umwamikazi. Kandi uzabirabura utuma bibona. Ujya ugenda gake ku buryo nazajya Oya, humura. gufuraza. Oya, humura. Njyewe ndashaka ko uwo mwana azavuka nyiyumvamo nk'aho ari igihe wari umutwite. Ndashaka kuguha keya, kandi ninzirwana nawe zizamugeraho. Ndashaka ko Mana we, yewe, I can't wait kongera, Mana we, kubona harya bavuga umwisinge neza. Ahubwo jya gucana radiyo noneho tunabyina. Urashaka ko tubyina? Cyane cyane rwose, umva, gira vuba vuba uzane uwo muziki tubyine. Reka nkuzane. Twabyina gospel, twabyina iki, ugiye kubyina ute umuziki utaraza? Uyu rwose karumuna kanjye rwose. Yego rwose. Reka nzane umuziki pe, reka nzane umuziki sisi. Tugomba kubyina tukishima kubw'umwana wacu, sibyo? Cyane rwose. Ese ninde mama, ko mfite ibyiyumviro by'undi, kubo yaba ari we mama, kubo yaba ari we mama, ese yaba ari we mama turi kumwe niyumva bidasanzwe, igarurira amarangamutima.